icyabafasha ni capacity yabo n'ubushobozi bwabo bwo gutekereza ku bya RPF yakoze bakaba bashobora gutanga indi mirongo mishya cyangwa se yuzuza cyangwa se ivuguruza ibya RPF yakoze ibyo navuze ntabwo bitangira amatora yabaye ubitangira muri ya manda ufite monitoring na evaluation ufite abantu batekereza mu buryo buhoraho mu cyo navuze ntabwo amashyaka politiki cyangwa ari abakandida bigenga babyuka mu gitondo gusa ngo bajye Kigali kwitoza muri ya myaka yose utarigeze ugaragaza wa muntu wa politiki usenya wuzuza ukosora unenga ibyo RPF ikora ntibe kunenga gusa ukaba warubatse ideology ukaba warubatse programme politiki ikosora ibyo RPF yakoze cyangwa itanga indi mirongo mishya ntabwo rero mbibona nibyo navugaga iyo opozisiyo sinzi ukuntu yaba yubakitse uyu munsi ikangukira ngo unambajije ngo ni uwuhe mutwe wa politiki ufite umurongo uvuguruza mu buryo bufatika buri substantiel RPF ntabwo wabimaze ngo mbibone usibye kamwe wakumva ngo Green Party niyo numvise vuba aha ivuga ngo izakagura igifaransa kuba indimi mpuzamahanga nk'icyongereza n'igifaransa byemewe muri constitution harimo ukava muri administration no mu burezi uzakagura igifaransa ntabwo nzi niba uzanye politiki y'indimi nshya tugiye sinanumva umuntu uvuga nk'uburezi ngo avuga ukundi icyo yongeraho ni ukongera ireme ryabo ukongera quality ubwo education pour tous baba yemeye nka politiki rusange kwipowering abenegihugu ntabwo nari numva umuntu uvuga ati mituelle de santé rwose muyivane muri politiki mbi Green Party reka tubyumva Green Party yo ivuga ko izi gahunda zose za VP zagira inka plan zava mu baturage then bakereka leta proposal leta ikabona gusupply ibisubizo n'ubu ndetse icyo buvuga kugira ngo abantu bashobora mu cyiciro babyirinde gahunda zice priorite ziba hariya VUP ugenda uko yubatse ku buryo umuturage ariwo uvuga ngo dukeneye iteme dukeneye ishuri amafaranga akaza n'ingoboka yo kubafasha ariko bishyiriho umurongo icyo wazana kivuga ngo umuturage nta ruhare yagombye kugira ngo umutekerereze si ibona ariko ntabwo bivuga ko imitwe ya politiki mu ngengabitekerezo zitandukanye za programu politiki zihari tukabona nk'ubungubu nk'imyaka ibiri itatu ishize tukabona abantu bicariye rwose ishyaka runaka cyangwa umukandida indepanda uvuga ngo imyaka irindwi ya RPF ya perezida Kagame dore cyagiye gikorwa umwaka ku wundi dore n'ibyo twagiye tuvanamo tugomba gushingiraho ntabyo tubona jya kuri webusayiti zabo jya mu nyandiko umbwire declaration politiki bakora ikiwe I have a serious concern ariko imitwe ya politiki uganiye nayo bakubwira ko nuko bataragira abantu bafite ubushobozi bari muri iyo mitwe ya politiki none se niba bimeze gutyo kuki bashaka kuyamamaza nta bushobozi bafite kujya ni ukugerageza ni ukugerageza muri politiki buri wese afite uburenganzira igihe baba batowe bimeze gutyo twebwe abaturage abanyarwanda nta kintu kikaba mu maso bagatora abo ngabo ntabwo ndi gutekereza afite ishere cyangwa njye wigiye kuba politiki muri reality ngese mbona umuturage wumva wapfa gupfukiranwa ngo umuganishe muri politiki ave ngese mubona cyane cyane ko politiki za RPF zaje zimugeraho noneho afite na opportunity ya smartphone ibyo nababwiraga afite imiyoboro myinshi imugezaho amakuru ntabwo azakoresha radiyo rwanda nka kera nk'uko twayibonye azakoresha n'imiyoboro yayo so ni ukuvuga izo opportunities zose zihari zituma umuntu agira imitekerereze iteye imbere ya politiki no guhitamo bikaba bitandukanye ariko ikihari ni uko sosiyete sivile imitwe ya politiki akademiya n'ubushakashatsi bigomba gukomeza gutekereza mu buryo bwimbitse dukora evaluation na monitoring ndetse tunafasha abaturage kutugira
kugeza aho ibitagenda neza kugira ngo bibe referensi cyangwa source. Iyi mitwe ya politiki, burya imitwe ya politiki yashoboraga kuvoma mu bushakashatsi dukora mu biganiro dukora n'abaturage nka IRDP na kaminuza. None ku buryo bishingirwa mu kuvuga ngo nyuma y'ibibazo runaka byagaragaye muri politiki iyi n'iyi, dore icyavamo cya politiki nshya ni iyi. Wenda tugakomeza kwigisha abanyagihugu. Wenda dusa nk'abasoza ikiganiro, dusoze mugira inama aya mashyaka cyangwa se abantu bashaka kuza kwiyamamaza, hari inama mushobora kubaha cyangwa se ubutumwa nk'amwe nk'umushakashatsi ukaba n'umwarimu mu bya politiki, inzobere muri politiki, wabagira iyihe nama, wabafasha iki abo bantu bashaka kwiyamamaza se cyangwa abantu ayo mashyaka ashaka kuza gukora politiki mu Rwanda? Ni ugutinyuka bakegera abantu b'inararibonye, bakegera abantu bize ibya politiki, abantu bize iby'ubukungu, iby'imibereho n'imibanire y'abantu, ku buryo bagira urwego ruhoraho, bagende babemeze, babashyire imbere porogaramu, babashyire imbere ingengabitekerezo bagenderaho. Nibagira abantu b'abakadazi bakomeye, intellectuals, bizafasha kuba bagira urwego rutekereza. Icya kabiri ni uguteza imbere demokarasi muri ayo mashyaka, icyo twita internal democracy muri political parties. Ni ukuvuga iyo ushaka guteza imbere demokarasi mu gihugu, ubanza ugateza imbere demokarasi mu ishyaka imbere, uburyo bwo gushyiraho abayobozi muri iryo shyaka, uburyo abaturage bahagarariye amashyaka ku nzego zo hasi uko bagira ijambo mu miyoborere y'ishyaka. Iyo demokarasi iri mu ishyaka n'ibitekerezo biri vibrant biva mu rwego rw'inararibonye n'inzobere batekerereza ishyaka, burya nibyo bituma abantu bariyoboka. Abantu bazariyoboka hanyuma n'ubushobozi, cya kindi bavuga ngo nta mafaranga, ubushobozi bw'amafaranga bw'ishyaka nta handi buba, kuko turi muri modeli ya parti politiki de masi. Ni ukuvuga bafite uburenganzira bwo kurekrutinga abantu mu buryo buhoraho kugira ngo uzabagire benshi, wemera ko inzego z'ishyaka zihinduka, ukagira urwego rwo gukemura amakimbirane, ukagira demokarasi a l'interieur cyangwa se mu ishyaka ndani, ubundi ukagira ibitekerezo bishya uzanira abaturage. Kandi ayo mashyaka imiterere yayo ni uko idakora igihe cy'amatora gusa. Parti politiki de masi ntabwo ikora igihe cy'amatora gusa, ikora mu buryo buhoraho, kandi nta muntu ubuza amashyaka ya politiki gukora mu buryo buhoraho. Ariko n'ibibazo turi kubyibaza yuko amatora agiye kuba gusa, ni ikibazo. Nkurikije uko ubivuga bigaragara ko amashyaka dufite mu Rwanda cyangwa se abantu dufite bashaka kuyobora igihugu usibye RPF n'abanyantege cyangwa se nta bushobozi bafite. Sinzi niba nawe uri kubyumva. Ndavuga ko ubushobozi buva. Yes. Ntabwo mvuga ko ku bwawe wababwira ko babyihorera. Uburyo bubiri. Ubwa mbere ndavuga uyu munsi muri 2017 kuko uyu munsi baragaragaza ko nta bushobozi bafite. Oya, ntabwo babireka. Ni yo kuraje. N'ubwo bushobozi bwo kuvuga ngo dutanze umukandida. Nacyo ni intambwe ya mbere. Byongera imbaraga visibility y'ishyaka. Yes. Aho kugira ngo bavuge ngo ntacyo twakora. Oya, gutanga umukandida burya ni uko waba uzi neza ko hasi yenda udafite abaturage benshi. Ariko niba uriyo ntambwe ibigaragaza capacity y'ishyaka yo kujya mu ruhando cyangwa se kugaragara. Ubwo rero iyo kapitale rero numara kwitera cyangwa numara gushoramo icyo gikorwa, ntuzategereza amatora y'ubutaha, utangire ukuri icyo gihe noneho wubake amatora azakurikiraho. Niko politiki ikorwa.